ari umugabo ubundi buriya abarwana kugira ngo babatare abantu biyubashye ubundi kiragi ubundi buriya indaya ziratandukanye zigira amatripe atatu hari agakoroboyi hari akaraya hari n'indaya yego ubwo rero abo ngabo bajya muri ibyo banaterana n'ibyo byuma bitewe n'abo bagiye kubikora udukoroboyi sibyo yego ntabwo rero umuntu mwamuri kumwe ariyubashye afite ayo madolari ye afite ayo mayero yakuzaniye amapawuni kujya guhangana nawe oya ni igikorwa yajyaga gukora twagitekerejeho kandi arambwira tugomba kumenya umwami ugiye gukorera icyanangaje mu magambo yambwiye yarambwiye gukanda ukamunezeza arambwira ngo kandi ugomba kujya wishyuza mbere niho uzashobora umurimo w'uburayi umurimo ndawukora nagendeye kuri kondisiyo y'amaye ndawukora ndawutangira nkorera uriya za kadirake za mirikorine panafurika hano kwa rando mbese mbi ndashya ariko nkagira umubabaro mu mutima nubwo nabikoraga nabaga numva mfite umubabaro mwinshi kubera iki buriya mu buraya ibyaha bitera igisuzuguriro yego nari mfite amafaranga ko narasambanye cyane napimaga ibiro 107 nisigaga amavuta y'amadolari 100 nari indaya ntabwo nari akaraya nari indaya y'agaciro uko ndibuka ko umudamu umwe wari inshuti yanjye w'umumetisi mu ndaya twatangiriye rimwe umurimo w'uburaya niwe twari dusigaranye abandi barapfuye twarakundanaga cyane cyane rwose ku buryo twakundanaga ariko ageze igihe cyo gupfa buriyerega uwiteka yabwiye Yeremiya ngo nakumenye kera ntarakurema mwezi utari wavuga yego buriya ibintu twe turimo Imana iba yarabigambiriye kera yego noneho arapfa ajya muri koma amaramo iminsi 2 agaruka umunsi wa 3 arambwira ngo Rebeka uzakizwe ngiye ahantu habi yari inshuti yanjye twazangiraga ayo mayoga abo bagabo byo bavugaga mbese amafaranga mfite ayafite umugabo turi kumwe bari kumwe mbese arambwira ngo nzakizwe agiye ahantu habi njya mbabara kuba mbaye umuririmbyi rindaya iyo nafataga mikoro umugore w'ibiro 107 wisiga amavuta y'amadolari 100 waravuga uti dore umugore ukijijwe hano byahe ndindaye isengesho samba itarumba giti kiganza marumbo abantu bose bakaryama hasi yo bati dore umuntu ukijijwe bambaye umudiyakone nari ikegera cya pasiteri bavuga gutura ngasinya sheke avuga ko kirabakitse n'amadolari arahari amwe naraye nsambanira mbayaho ndaharuhira wari waruhira aho abandi baruhukiye niho mu ruho mubi ndaruha ndavunika bavuga amasengesho y'iminsi 40 nkayasenga ndindaje umutima nturushaho kukurya nyuma wisubiye rega umutima ukurya umucyo wamaze kukugeramo ukiri mu mwijima zurakuririye wumva ari ibisanzwe wabimenyereye ni ubuzima fata mikoro ukajya hari ugahimbaza gusenga se hari udasenga umusinzi w'umwaye gusenga ntiyasenga gukizwa birananira ndahabaye ndavunitse naravunitse niba hari ikintu kivuna burya ni ukuvuga icyo udakora uhamya Imana itakurimo buriya rero Imana ishobora byose Imana ishobora byose kandi Imana ni nziza turagenda tunywa inzoga bisanzwe tujya kubyina tugera igihe cyo kujya kuruhuka
ariko ijuru ryari ryateraniye kuma agakiza. Burya ijuru rijya riterana rikiga ku muntu, umunsi n'uyu rikanzura rigafata umwanzuro. Tugeze nijoro reka ngusuhuze kandi nanagushimira wowe ufunguye iki kiganiro aho uri hose. Turagukunda n'ukuri, Imana iguhe umugisha. Hari abantu babana natwe kuri Sinayi ku manywa na nijoro, buri gihe uba utegereje kuvuga ngo sindi buryame, sindi bugire icyo nkora ntarareba ikiganiro kuri Sinayi, ntarareba ibishya byaje kuri Sinayi. Turakwishimiye rero kandi utubereye umugisha. Nizere ko ukomeje kumererwa neza kandi imbabazi z'Imana zikomeje kuba kuri wowe. Uyu munsi rero mu migisha dufite idasanzwe, turi kumwe n'umuntu muri kubona hano kuri kamera. Turagira ngo tumusuhuze. Turagusuje mu izina rya Yesu. Amen. Meze neza? Turashimye. Urasa neza, ufite akanyamuneza. Yego. Kandi wambaye neza. Merci. Turakwishimiye kuri Sinayi. Yego. Ni umusozi muremure, kuwuterera ntabwo biba byoroshye, ariko ni umusozi mwiza. Mose yarahageze, Imana ihamubwira ibikomeye, inahamuhera amategeko. Rero nawe wageze kuri Sinayi, turakwishimiye. Yego, murakoze cyane. Dukunda abashyitsi. Rero nawe uri mu bantu tugize umugisha wo gutangira umwaka wa 2022 turi kumwe kuri Sinayi kugira ngo Imana icyo yagambiriye ku bantu bayo nawe uyu munsi kikunyuze. Yego. Reka dutangire dusenga Imana rero kugira ngo Imana ibe mu ruhande rwacu kandi dushyigikire. Karibu no gusenga. Mana, turagushimye mu izina rya Yesu. Haleluya. Tugushimiye kurinda kwawe gukomeye, icyubahiro ni icyawe. Wabanye natwe, utugirira neza, uduha umugisha. Tugushimiye ko twabaye abana bawe. Ushimwe Mana. Gaho rero ngwino bane natwe, tugirire neza. Tangirane natwe uze gusuzanya natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Turongeye turakwishimiye. Uratangira wibwira abantu badukurikiye. Amazina yanjye nitwa Mukeshimana Rebecca, mvuka mu Majyepfo. Niho mvuka. Papa bamwita Mathias Nyagahene na Nyirabahizi Mariam. Yego. Baracyariho? Papa ariho. Papa ariho ariko mama yarapfuye. Rero niho mvuka. Tuvukana n'abana 5. Ni njye w'imfura. Yego. Ni njye w'imfura. Twavutse rero urumva ko turi 5, ko tuvuka n'abahungu 2 n'abakobwa 3. Ndumva abahungu bo ni nabo batoya. Umwe mama yapfuye, umwe afite imyaka 3. Undi afite amezi 3. Yego. Urumva rero njyewe nanjye wari mukuru muri bo. Nari ngeze mu myaka 14 n'itatu. Wari ukiri muto? Nanjye nari muto. N'abarumuna banjye. Tuba mu buzima butatworoheye. Butatworoheye kuko mama amaze gupfa, papa yahise ashaka undi mugore. Nazamenja. Ahita ashaka undi mugore. Uwo mugore aje ntabwo yatwishimiye. Ntabwo yatwishimiye. Yahise ankura mu ishuri. Urumva ko nageze mu mwaka wa 2 primaire. Ahita ankura mu ishuri, bahita baduha inkono kwitekera. Ntabwo byanyoroheye. Papa wabizi se? Abizi, abibona baduha inzu, baduha inkono, babana nangira kubarera. Nangira kubarera, nangirana umubabaro mwinshi mu bwana bwo guca inshuro. Urumva kwiga sinakomeje. Baguhaye na rwa ruhinja zaminja zose. Urumva muka data yari yanze abakuru, ntiyari kwemera uruhinja. Natangiranye no kurira. Ndarera mbacira inshuro. Ndapagasa. Aho abana nabasize niho nabasangaga, ndwara amafunja, ba mu buzima bugoye cyane.
ariko burya Imana ni nziza, Imana ni nziza kandi igira neza. Muri ubwo buzima rero twanyuzemo bwo guca inshuro, bwo kurwara amavunja, bwo gupagasa, naje kujya gukora ahantu akazi ko mu rugo, b'abana mbasigaho. basi se mwari mwaratojwe gusenga cyangwa mwakuriye aho gutyo? Iwacu barasengaga, iwacu barasengaga mu itorero rimwe, basenga kuko nabyirutse basenga, basenga. Ndibuka ko iwacu ku isabato ntabwo twatekaga, niyo papa yinjiraga agasanga saa 12 tugiye bari tugitetse, aravuga ati isabato yatangiye mukureho inkono. Yarayubahaga cyane, ariko akanywa inzoga. Noneho bukeye ndamubaza, ariko se papa kuki wanga ko duteka isabato yatangiye kwa gatanu kandi ukanywa inzoga? Ko Imana byose irabyemera. Rero nakuze numva nshaka kumenya Imana Imana nyamana. Ko wumvaga umuntu ashobora kuba ni gute yubahiriza ibi n'ibi, ariko akagira ibindi avangamo. N'uburyo yarashatse n'undi mugore, ukibaza ukabona ni ibintu bidasobanutse. Ariko nihuse urumva ko nabyirukiye mu muryango usenga, ariko nkibaza Imana papa asenga, nakuze nibaza iyi Mana. Njya mu kazi ko mu rugo, b'abana ngajya nza kubareba muri ya nzu, amafaranga bamembye nkabazanira. Urumva n'unkurikira yaramaze gukuraho gatoya, ntahakoze igihe gitoya. Noneho hakaba hari umukobwa akoraga hafi aho ngo nabaga, aza kumbwira ati twigire i Kigali. Tuzi Kigali, b'abana bari muri ya nzu. Ariko ubwo nsubiye inyuma gato, kubera ko nayivuze ku by'amavunja, ndibuka njya gukora aho hantu, uko nakuraga niko n'ikanzu yakuraga, kuyinkuramwo barayikase. Yari imwe. N'ubuzima bwari butanyoroheye. Ndashima Yesu, burya Yesu ni mwiza. Najya yemera ko n'izo nzira tuzicamo, ariko akaba afite aho yadukuye, afite n'aho ari kutujyana. Bamaye amazi yo gukaraba njya muri ya mavunja, kubera nari nararwaye amavunja menshi. Ariko Yesu araruhura. Yesu atakuruhuye nta wundi wakuruhura. Bakunennye ngo bavuge ko n'akazi? Oya, ntabwo banennye, narahakoze. Ya mavunja arashira, ntangira kunywa agakobwa kankangavu, ntangira kwisiga ka glycerine. Igihe cyaje kugera rero nibwo uwo mukobwa yambwiye ati twigire i Kigali. Ariko ubwo b'abana ndacyakurikirana kubarera, ndacyabakurikirana, nkajyayo nkakuruhushya. Nari narabibwiye aho nabaga ko hari abana ndera turi imfubyi, bakanyemerera nkajya kubareba. Ubwo papa wawe reka da, yibereye kumwe n'umugore we. Ariko ndashima Yesu. Yesu azi kurera. Yego. Akazi ndaza ndagakora. Noneho ahantu ngiye gukora, umugabo akajya ashaka kunsambanya. Namubwiye ntabwo naje kuba umugore wa kabiri muri uru rugo. Ngeze ku nshuti mbi. Buriya inshuti mbi igutura mu rwobo. Inshuti mbi. Akaba hari umudamu wabaga hafi yaho nakoraga. Nza kujya kumugisha inama. Ndagenda ndamubwira nese ko umugabo waho nkora ashaka kunsambanya mbigenze ni. Arambwira ati sezera akazi uze nzakurangira kandi. Ndagasezera njya kwa wa mudamu. Naharaye umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu aranyicaza. Arambwira ati ese kuri umaze kuba umukobwa w'umwangavu, akazi ko mu rugo katakigukwiriye, ngiye kukurangira kandi kazi kandi keza. Kira ngo nta kandi kazi agiye kundangira. Ariko arambwira ngo ugiye kwinjira mu murimo w'uburaya. Iyo ngeze aho ninda ku nshuti mbi. Njya nkunda kubwira abantu ngo umuntu ajya yareba inshuti bagendana. Yego. Agira inshuti nziza. Yego. Nubona inshuti mwagendanaga ihindutse, ntukagume gukorana nawe. Nukuri.
umunyarwanda bivuze neza aravuga ngo mbwira uwo mugendana nkubwire uwo uri we. yego aranyicaza arambwira ati ugiye kwinjira mu murimo w'uburaya. Kubera ko nariwe narabyumvise ndamwumvira nangira umurimo w'uburaya. wari uzi se uko indaya zikora? yarabinyigishije ambwira ko indaya yizishyuza mbere. nawe se yarabikoraga? nawe niwo murimo yakoraga. yego ariko nabizi nabimenye abimbwiye. arambwira ati ubona ukuntu mbayeho neza, ndi umugore mwiza ufite amafaranga, akazi ko mu rugo ntabwo ari keza. ni ukuvuga ngo wari wageze i Kigali? nari i Kigali. yego akazi rero ubwo mbarinjiye mu murimo w'uburaya, winjiramo, maze kuwinjiramo njye nakorewe uburaya aho bita Gikondo muri Sodoma. yego niho nabukoreye, niho narinuye. ndagenda nzana babana, noneho ndabazana turabana uko ari 4. maze kubazana urumva ninjiye muri uwo murimo, yamaye kondisiyo, yambwiye ati cyambere ugomba kumenya umwami ugiye gukorera. niyo mpamvu iyo ngezaho mbwira abantu ngo abami ni 2, hari Imana hari na Satani. udakorera Imana abakorera Satani. ibintu ni bibiri cyane. arambwira tugomba kumenya umwami ugiye gukorera. icyanangaje mu magambo yambwiye, yarambwiye gukanda ukamunezeza. arambwira ngo kandi ugomba kujya wishyuza mbere, niho uzashobora umurimo w'uburaya. umurimo ndawukora, nagendeye kuri kondisiyo y'amaye. ndawukora, ndawutangira, nkorera uburaya za Kadirake, za Mirikorine, Panafurika hano, kwa Rando, mbese mbi ndashya. ariko nkagira umubabaro mu mutima. nubwo nabikoraga nabaga numva mfite umubabaro mwinshi. kubera iki? ijambo ry'Imana avuga ngo ni amahoro y'umunyabyaha, niko Uwiteka avuga. kandi Yesu yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe musange ndabaruhura. numvaga mbabaye cyane. igihe kimwe nari nanyweye, nari mvuye muri hoteli imwe muri Mirikorine, ngeze mu rugo mbwira abana ni mwese mwicare ku itapi. baricara baranyikiza, mbicaramo hagati. ndababwira ngo ngiye kubasengera kuko nabonaga umurimo nkora ari mubi. buriya mu buraya ibyaha bitera igisuzuguriro. yego nari mfite amafaranga ko narasambanye cyane, bimaga 107, nisigaga amavuta y'amadolari 100. nari indaya, ntabwo nari akaraya, nari indaya y'agaciro. ndababwira ngiye kubasengera, mbwira Imana ngo Mana uzabahe ingo nziza kandi uzabubakire, uzabaha abana. maze gusenga mbwira Imana ngo Mana uzandinde gushaka umugabo abana batarakura. ndangije mbwira Imana ngo Mana uzandinde kubyara umwana utagira se. mu buraya sinabyaye. ubikora gutyo nanyweye, nabwiraga Imana ngo Mana ubarinde ntibazamere nkanjye, kuko nta nubwo bari bazi ko ubwo murimo ngukora. nicyo nashaka kukubaza. ntabwo bari babizi. abana rero barabazanye ntabwo mbana nabo, ariko ngakorera ibyaha iyo ngataha. ukababwira ko ukora iki? bari kumbaza se mfite amafaranga, ibyo bakeneye babibonye, ngeze aho mu rugo bari bazi ko mfite akazi. ubwo hari nko mu wuhe mwaka utangira uburaya? kera ni kera, nawe mazemo imyaka, ubu ndakuze. ndavuga wari ufite imyaka y'aho bitangira? dutangira nari mfite imyaka 18. yego rero ndakuze, urabona ko ndakuze. nabo mazemo igihe kitari kinini cyane, ariko nabo mazemo igihe. nihuse rero mbwira Imana ngo uzandinde kubyara umwana utagira se,
kandi uzandinde gushaka abana batarakura. Imana yarabikoze. Barumuna banjye baje gushaka, umwe abyaye inshuro 8, undi abyaye 7, uwo nasigaranye afite amezi 3 afite 25, yarangije kwiga. Uwo nasigaranye afite amezi 3 afite 25, nasigaranye afite imyaka 3 afite 28. Barakuze n'abasore beza bashimishije. Ndashima Yesu ko yandereye abana. Yarakoze ni ukuri. Yego. Dusubiye inyuma gato, Yego. umuntu yinjiye mu buraya mu by'ukuri ku nshuro ya mbere bigenda gute, byagenze gute kugira ngo mu by'ukuri urumva hari nk'uburyo umuntu avuga ati yarasanzwe ari umusambanyi cyangwa se hari imiti bamuha, hari inzoga bamuha ngo asinde, kugira winjire mu by'ukuri wumve ufirinze ibyo bintu uvuga uti mbigize akazi, hari ukubyemera hari no kubikora. Biriya rero buriya kubyinjiramo iyo wamaze kubijyamo urebye ni nk'ibintu utamenya ukuntu bigenda. Uko yari yamuhaye kondisiyo niko nazigendeyeho, hari ukwishyuza mbere kandi n'abo bagabo we bari bamenyeranye. Urabona no gukizwa uko winjira mu gakiza ukagira abakurera, no mu buraya niko bimera. Niko bimera, dayimoni ahita kwakira, urabimenya byanga byakunda. Buraya bugendana n'inzoga, buraya bugendana n'itabi, buraya bugendana no kuraguza. Ibyo ni abadayimoni bashorerana. Gusambana, inzoga, kuraguza biragendana. Nk'uko umuntu yakijijwe yuzura umwuka wera akaba umunyamasengesho akaba umuhanuzi, nabyo biragendana kandi mwahura mukamenyana. Ni ibintu bita byikora. Mu by'ukuri wari ubyinjiyemo uri umwana muto w'umukobwa kuri iyo myaka, ese abagabo nyine warababonaga cyangwa bari bafite uburyo ubuye? Narababonaga buriya. Ubundi umukobwa w'indaya n'umugabo w'indaya baramenyana, uko basenga bamenyana, nabo baramenyana, bahura isegonda bagahita bamenyana. Nta mbaraga, nta bintu bigoranye. Ubwo uje aje gushaka umugore n'uje aje gushaka umugabo bagihura biremera. Urabona nka kuno tubona indaya ziteze ku muhanda, ziteze abagabo. Yego, kuriya bateze n'umugabo uje gutega ahita amenya kuriya ateze, baramenyana. Abadayimoni bahita babwirana. Nushaka kuguturisha ushobora kumumenya ko adateze. Umva aje gutega, iyo aje ashaka umugabo nawe uje ushaka umugore birahura. Hari ibihe mu by'ukuri wagiye unyuramo byari bigukomereye muri icyo gihe. Yego. Nibyo dushaka kwinjiramo, ko mu by'ukuri hari umuntu nonaha uri kureba ubu buhamya cyangwa se kureba iki kiganiro. Yego. Uruhijwe yibaza ngo ibintu mu by'ukuri umuntu ashobora kubijyamo kandi bikazagera igihe runaka akabivamo. Yego. Tubanze twinjire mu miruho ibamo. Mu miruho ibamo, ko hari umuntu uvuga ati yari afite amafaranga, ni ibintu byiza, nanjye se nabikora, akazi ko mu rugo ndakarambiwe, ubukene bw'iwacu ndaburambiwe, reka nanjye ninjire mu buraya. Niba yavuze ngo yatunze bene nyina, nanjye mbitangire ndebe ko nabatunze. Kuko mu by'ukuri hari ibintu bibi biba. Ibyo nibyo dushaka kwinjiramo rero mu by'ukuri. Uriya murimo uko narindi kuvuga, ijambo ry'Imana avuga ngo ni amahoro y'umunyabyaha, ni ku Uwiteka avuga. Sibyo? Icyambere ni amahoro ugiramo, habamo igisuzuguriro. Sibyo? Ni umubabaro gusa, ni umubabaro, ni igisuzuguriro. Muri make nta cyiza cy'ibyaha ntacyo, kuko ubibamo. Niba ari ayo mafaranga ukayanywera, bagabo mugasambana ukabona amafaranga, ariko ntugire amahoro, ntugire umunezero, nayo ni amahoro ukuramo. Nta cyiza rero kiri mu byaha. Ibyaha ni bibi, ibyaha bitera igisuzuguriro, ibyaha bikoze isoni. Ugira isoni. Kandi bavuga ngo indaya ziba zarakuyeho naho zakuraho ibyo ukora, ko nawe ubikora se abantu bamureba, niba zigira isoni. Ibyaha ni bibi. Ibyaha bikora yumva ari byiza, ariko ibyaha ni bibi, kuko ibyaha bigira ingaruka. Ushobora gusambanirwa kuramo sida, sibyo?
ushobora gukora ibyo byaha. Mbese ibyaha ni bibi, nta cyiza cyo mu byaha, nta cyiza nabonyemo. Nubwo natunzemo bene mama, ariko nta cyiza cyari kirimo. Wari umubabaro, kari agahinda, kari ishavu, cyari igisuzuguriro. Kwitwa indaya ni igisuzuguriro. Inzoga, nkanjye nanywaga amarikeri, urazinywa, babyita kwishimisha. Bo baba babyita, iyo ubinywa uba wumva kuri kwinezeza. N'iyo usambana uba wumva ko ari firingi urimo, uba wumva winezeza. Ariko mu rundi ruhande, iyo utekereje ugira umubabaro. Buriya nta muntu ubikora, abikora mu kanya gato yishimye, ariko mu kandi yarangije aribaza ati ibyo nari ndimo ni biki. Zanzu amafaranga wari ufite urayanywereye, ujyanye indaya, murasambanye, utashye utyo, utangira kurogereta. Icyo nabonye cyo mu byaha, uhora mu buzima bwo kurogereta. Hari igihe wigeze ukubitwa? Hari abantu ngo bakubitwa? Oya, njye ntabwo nari yandaye itega gutya bisanzwe. Nari yandaye itumirwa mu hoteli, umugabo akaba yava mu gihugu runaka, tukamufata ku kibuga cy'indege, tukajya muri hoteli, tugasambana, akazasubirayo. Ndayikorera kuri mu matelefoni, sinari nzi guhagarara mu muhanda. Navaga muri hoteli njya muri boîte, nkavamo nari indaya, ntabwo narakaraye. Abantu baraguza mu buraya, indaya iraguza ishaka iki? Nyine ni bya biri nakubwiye ngo abadayimoni barahamagarana. Indaya iraraguza kubera ko Satani akubwira ati baguha imiti abagabo bagukunde. Sibyo? Ushaka igikundi. Bagukunde, ubona amafaranga, bagukunde. Ubwo rero bigatuma ujya kuraguza. Ugeze uryamana n'umuntu ntiyakwishyura? Kewe aya ntawe igeze baranyishyuraga. Ntabwo se wabaga wo nta n'uwankubise mu buraya. Ko hari abantu bagenda n'ibyuma akavuga ati natanyishyura ndamurangiza ko uba wanasinze yenda n'ubwenge bwagiye. Oya, ibyo sinabitekerezaga cyane cyane kubera ko yabaga yayamaye. Ari umugabo ubundi buriya abarwana kugira ngo babatare abantu biyubashye. Ubundi buriya indaya ziratandukanye. Zigira amatripe atatu. Hari agakoroboyi, hari akaraya, hari n'indaya. Yego. Ubwo rero abo ngabo bajya muri ibyo banaterana n'ibyo byuma bitewe nabo bagiye kubikora. Udukoroboyi. Sibyo? Yego. Ntabwo rero umuntu mwamuri kumwe ariyubashye, afite ayo madolari ye, afite ayo mayero, yakuzaniye amapawuni kujya guhangana nawe. Oya, ni igikorwa yajyaga gukora twagitekerejeho kandi abizi ko agomba kumuha amafaranga. Nta kibazo rero njye nagiriye mu buraya, ntago nabindi birebire, gusa wari umubabaro w'uko nafite Yesu. Haba urukundo ku buryo umuntu aba afite inshuti ye y'indaya kandi ashobora kuvuga uti nabonye ikigabo giturutse yenda muri Australia n'urugero, none nanjye reka ngigupase, cyangwa se kaba yakugira nk'inama. Nyine byarashobokaga. Kamwana rero muri chambre imwe hari abagabo babikunda n'abagore bakabikunda bitewe n'amafaranga afite n'ukuntu abantu buzura. Ibyo bibaho, barabikora. Cyane cyane barabikora. Mwagiraga ibiganiro hagati yanyu nk'indaya mu by'ukuri mukaba mwakisubiraho mukavuga si ibintu turimo ntago ari usibye uwo ku giti cyawe, ariko nko mu biganiro hagati yanyu? Rega buriya umuntu ari mu mwijima uretse kugirirwa neza n'Imana, mwebwe muba mwumva ari bwo buzima. Ari bwo buzima. Mbese muri firingi kugira ngo ujye gutekereza ku kantu ni nk'umwuka wera kwisangiye. Kuko njyewe nahoraga buri gihe nibaza ubu mpfuye najyahe. Buri gihe naribazaga ariko ibi bintu mbamo ni ibiki. Kuki utafataga umwanzuro wo kubireka? Reka da, nta mwanzuro nari gufata. Kuko ndibuka ko umudamu umwe wari inshuti yanjye w'umumetisi, mu ndaya twatangiriye rimwe umurimo w'uburaya, niwe twari dusigaranye, abandi barapfuye. Twarakundanaga cyane cyane rwose ku buryo twakundanaga. Ariko ageze igihe cyo gupfa, buriya rega Uwiteka yabwiye Yeremiya ngo nakumenye kera. Ntarakurema, mwezi utari wavuka. Yego. Buriya ibintu twe turimo Imana iba yarabigambiriye kera. Yego. Noneho arapfa ajya muri koma, amaramo iminsi 2.
agaruka umunsi wa gatatu arambwira ngo Rebeka uzakizwe ngiye ahantu habi. Yari inshuti yanjye twazongeraga ayo mayoga abo bagabo byo bavugaga mbese amafaranga mfite ayafite umugabo turi kumwe bari kumwe mbese arambwira ngo nzakizwe agiye ahantu habi. Njya mbabara kuba tutazongera kubona na hariya bimbwira nk'ubu nakijijwe nari kurokora ubugingo bwe. Arongera arampamagara arambwira ngo Rebeka ni Karame, arambwira ngo uzakizwe ngiye ahantu habi, ahita apfa birarangira. Nakomeje kuba muri ibyo byaha uvuga ariko ryajwi rikaguma kujya rinzaho, upfuye wajyahe, mwagira umubabaro mwinshi. Buraya rero nta cyiza cyabwo, ni umubabaro gusa. wabayemo imyaka ingahe? Nabayemo imyaka myinshi, imyaka 8. 8 nta nubwo ari myinshi cyane, hari ababa muri 30 na 20. Yesu yangiriye neza. buriya ni 8 mu byaha ni myinshi, nayo ubwayo ni myinshi. Wigaragura mu byaha ni myinshi. Yego. Tugende rero mu by'ukuri, usibye ko turi buze kujya tunagaruka, ariko uburyo waje guhamagarwa n'Imana. Uburyo rero naje guhamagarwa n'Imana muri ubwo buraya, iryo jwi rimaze kungeraho ry'uwo mudamu inshuti yanjye ambwiye ngo nzakizwa agiye ahantu habi. Nagerageje uburyo bwo kujya njya mu nsengero, ndavuga ni si ugukizwa se nzajya mu rusengero. Ukizwa wumva ko ari ukujya mu rusengero? Kujya mu rusengero. Nahise ndeba itorero rimwe nari buvuge bameze nk'uko meze. Buriya umuntu utaramurikirwa n'umucyo hari uko aba yumva nuko. Ndagenda bafunguye urusengero mari, ndinjira ndindaye, baririmbyi bararirimba, ijambo ry'Imana rirasomwa, batanga amaturo, basoma amatangazo, turataha. Mbona ni byiza, numva ko nanakijijwe kandi kubera ko yari yambwiye ngo nzakizwa agiye ahantu habi. Numvaga ko kuba ngeze mu rusengero ubwo nyine nakijijwe. Uzajya ukomeza uburaya ukajya no mu rusengero? Niko byanagenze ariko mbona ni byiza. Buriya hari abantu bibera mu rusengero bakigumira gutyo, nakizwe akavamo ariko agasubira no muri bya bindi. Bukeye nabwo ndagaruka, urumva nayo numvise amatangazo, ndagaruka mbona ni byiza. Nazaga mvuye mu buraya, shakoshi yanjye irimo Prudence, irimo icupa rya whisky, njye nararaguje, nagiye mu bapfumu bageze muri 6 njya kuraguza. ngo uzabe igikundiro? Buriya ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Satani nyine arakuburagiza, arakuburagiza, ntabwo akwima amahoro gusa, agerageza uburyo akuburagiza akakugeza aho ashaka. Bukeye ngarutse, urumva nari nabikunze, sinari naje mu rusengero se gukizwa. Yego. Sinari nje gukizwa. Bukeye batabashaka kubatizwa, indahari ndacyari indaye, kuko akenshi nazaga niviriye mu bagabo banjye. Ndabatizwa. Ntibanasoma ijambo ry'Imana ngo rigukore ku mutima. Reka nkubwire, agakiza ni ubuntu, sibyo? Agakiza ni iki? Ni ubuntu. Kandi buriya gukizwa njye nasanze ni Imana igirira neza umuntu. Ni Imana igirira neza umuntu. Barasomaga iryo jambo ariko ngataha gutyo, kumva ntibigufasheho. Reka da, mwitahira gutyo. Bukeye rero batabashaka kubatizwa, ndindaye, bajya kutubatiza. Mba mu nzu y'Imana. Ntangire ubwo mba mbaye, subwo navuga ikira, uri indaye uri mu nzu y'Imana wakwitwa umukristo, wakwitwa iki? Ubura icyo uvuga. Ubwo nayo nyine mbaye aho mu idini, tubyita ni idini. Barabizi se cyangwa ntabwo bazi? Bande babizi mu rusengero uko bizi ngo hatari umwuka. Haba ibyigenge. Bigira ibyigenge. Ntantu bigira ibyigenge. Kandi mu myini irangatindi. Nukuri. Sibyo? Siko Yesu yavuze. Mbaye umuririmbyi,
ndindaya. Yes. Iyo nafataga mikoro umugore w'107 wisiga amavuta y'amadolari 100 waravuga ngo dore umugore ukijijwe hano. Byahe ndindaya isengesho samba itarumba giti kiganza marumbo abantu bose bakaryama hasi. Yo bati dore umuntu ukijijwe. Bambaye umudiyakone nari icyegera cya pasiteri. Bavuga gutura ngasinya sheke. Avuga ko akira bakitse n'amadolari arahari. Amwe naraye nsambanira. Mbayaho ndaharuhira. Wari waruhira aho abandi baruhukiye. Niba mu ruho mubi. Ndaruha ndavunika. Ndavunika. Bavuga amasengesho y'iminsi 40 nkayasenga ndindaje. Umutima nturushaho kukurya inyuma wisubiye. Rega umutima ukurya umucyo wamaze kukugeramo. Ukiri mu mwijima zurakuririye. Wumva ari ibisanzwe wabimenyereye. N'ubuzima. Fata mikoro ukajya hari ugahimbaza. Gusenga se hari udasenga umusinzi we mwaye gusenga ntiyasenga. Nuko. Aho iminsi 40 nkayajyamo. Aho iminsi 7 nkayajyamo. Ngo muri korari nkabandimo. Nkabandi icyegera cya pasiteri. Mbo mudiya mbese imirimo yose mu rusengero narayikoraga. Kandi narazindukaga. Ariko ndindaye. Gukizwa birananira. Ndahabaye ndavunitse. Naravunitse. Niba hari ikintu kivuna burya ni ukuvuga icyo udakora. Uhamya Imana itakurimo. Uhamya Imana itakurimo. Kuvuga Yesu utazi. Yo utazi utaranabona atarakwiyereka ngo akuruhure. Ndavunika. Mbayaho ndavunika. Ndaruha. Nduhira abandi baruhukiye. Noneho iyo uri mu rusengero udakijijwe uba ugiye kuruha kabiri. Cyane. Uba wararuhiye hanze ukazanaruhira no mu rusengero. Byiza ahubwo nuko waguma hanze. Naba no kuguma hanze. Uzi kugira kuruhira mu rusengero naraharuhiye kandi imyaka itari mike. Ndavunika. Ariko Yesu ni umubyeyi. Ahimbaza. Yesu ni umubyeyi. Niyo mpamvu yavuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Yesu aranyitegereza. Areba ukuntu ndi mu buririmbye ndindaye. Areba ukuntu ndi mu budiyakoni ndindaye. Areba ukuntu ndi mu gusenga yirindwi ndindaye. Ndi kujya kanyarira ndindaye. Ndi kujya mu mazi ndindaye. Ayo iminsi 40 ndindaye. Yesu aranyitegereza. Uzi kuruha nararushye. Ndavunika. Nataye ijwi rikambwira ngo ariko buriya upfuye wajyaye. N'ubundi reka kugumaho. Buriya rero umutima utarya ruswa. Umutima nugira urya ruswa. Cyane. Icyo nafashwaga ndi mu rusengero. Nagera hanze. Avuga ko buri ibintu navugaga ni ibiki. Ngo banamuka mu nzira zabo zose. Ugenda unamuka. Uranamuka. Nta n'imbuto wakwera kuko ni indibu. Ariko Yesu aranyitegereza. Ese icyo gihe mu by'ukuri hari abahanuzi baguhanuriraga ibintu runaka byiza? Reka nkubwire abahanuzi ubundi umuhanuzi atanaguhanuriye umutima wawe uraguhanurira. Burya umuhanuzi ubundi aguhanurira ibyose. Urumva nyine hari abakuvangirirwaho bakaba bakwibeshyaho bakavuga ati bakakahanura ibijyanye n'amarangamutima yabo. Abo ni abahanuzi b'ibinyoma. Yesu yaje bariho arabasigaza agaruka bagihari. None se iyo utinyuka ukabwira indaya ngo Imana iguhaye umugisha ni indaya, n'ubundi uwo mugisha umubwira ari buyiba yabone. Ese umugisha w'umuntu ukijwe n'udakijwe utandukanye. Ari buyasambanira yabone. Ari buyasambanira yabone. Sibyo? Kandi Yesu mu bintu byamuzanye ni ukuduha ubugingo bwinshi. Ni ukuri kurusha ibyo. Ngewe reka kuba wari kumbwira amadolari n'ubundi mu mwanya ndi buyabone icyo nacyo cyari kuba kimbwiye. Nari nkeneye kuruhuka mu mutima. Sibyo?
kuko nari ndushye kandi Yesu yaje kuvura imvune zo mu mitima. icyo Ntabwo yaje kuduha amazu n'amamodoka, ni ibintu yakoze mbere kugira ngo bidufashe kumukorera. Icyazanye Yesu ni ukuduha ubugingo kandi bwinshi. Aba bahanuzi rero nahuye nabo ariko sindi bubatindeho kubera ko njyewe ikibazo nari mfite n'umurugo n'ibyaha byari bingoye mu mutima. nuko hari umuntu mu by'ukuri impamvu ziki Rebeka ashobora kuba nawe ari mu byaha akabibikorera mu itorero ari aho ngaho yakumva umuhanuzi aramuvuza ati Imana burya iranzi kumbe reka n'umutima nari mfite uri kundya reka muturishe umutima wanjye tuza, Imana irakuzi kubwiye ko izakugira neza, kubwiye izaguha abana kandi arabizi ko ari mu byaha. Ibyo ni ukwihesha amahoro adafite, sibyo? Umuhanuzi yaguhanura ataguhanurira, byanga byakunda ibyo ukora wowe n'umutima wawe murabizi, wowe n'umutima wawe, sibyo? Jewe ntago umuhanuzi yaza kumbwira ngo Imana igukore. Nzi neza ukora ibyo gukiranuka mu mahanga yose Imana iramwemera. Nari nzi neza ibyo nkora, sibyo? Sinari nkeneye kuba nabwirwa indi migisha, nari nkeneye umugisha wo kunduhura kuko nari ndushye, nari ndushye, nari nkeneye kuruhuka. Ariko Yesu ni mwiza. Ubu abantu nta kindi kintu abantu bakeneye, kuruhuka umutima, kuko niba hari ikintu kivuna ni icyaha cyo mu mutima. Ucyambariraho kositimu ukagenda ari kuvunika, ucyambariraho baze igitenge cyiza ari kuvunika. Niyo mpamvu Yesu yadusigiye amahoro, yashatse kutuvura imvune zo mu mitima. Intimba zacu nizo yishyizeho. Mbaye aho igihe kimwe rero ngere guhamagarwa muri uwo mubabaro, ndi mu rusengero, muri iyo mirimo, muri uko gutanga ibya 10 byinshi, amafaranga menshi, ngo babone ko ndi umukire. Buriya mu nzu y'Imana ni mu nzu y'Imana, sibyo? Uba ushaka kugaragara rwose, ariko burya aho kumenywa n'abantu tujye duharanira kumenywa n'Imana. Nukuri Umuntu ni umuntu, umuntu ni umuntu, aho kumenywa n'abantu Imana itakuzi ntacyo byamara. Kuko umuntu ntiyakuruhura, Yesu niwe uruhura. Amafaranga ntaruhura, inshuti nyinshi ntiziruhura, kumenyana n'ukomeye ntibiruhura, ariko Yesu araruhura. Yesu araruhura, amara umubabaro. Aranyitegereza muri ubwo businzi nzana mu nzu yayo. Warakomeza ukanasinda neza ko ari ubugama wisikese. Ereka buriya hari ibintu bigendana. Niba uri indaya urasinda, uraguze, uriba, biragendana. Ni abadayimoni baba bashoreranye. Ukajya ku mupfumu uvuye n'imbere cy'Imana. Ese nabaga mfite imiti mu ishakoshi, nese nabajya mu rusengero bafite za prudence mu makofi no mu mashakoshi, bafitanye gahunda yandika message ati nisohoka duhurira aha, akavamo ajya gusambana. Ntabwo wigeze ujya ku mupfumu ngo ugire ubwoba? Ko njye numva ngo abantu bagira ubwoba bw'ikizi. Ahubwo njye nagiye ku bapfumu babiri barambwira ngo inzuzi zabo nizimfata, kubera ko Yesu yari yagambiriye ko makakiza nizamfashe koko. Buriya nabo barabimenya, iyo utari uwabo barabimenya. Rero reka ngere guhamagarwa kwanjye, urumva ko mvunitse ndi mu buraya, noneho nduhiye no mu rusengero. Icyo ni ikintu cya kabiri cyo kuruhira mu rusengero. Ugafata Bibiliya, ukambara imyenda ya korari n'ifrome cyane, ukazinduka tukakubona tuturebeka cyane rwose. Uriya muntu agiye gusenga afite Bibiliya, ariko ndi indaya. No muri quartier barabizi ko ari murokore cyane. Ni murokore, ariko n'abana mu rugo murarana cyane, ahubwo nabo barabajyanye bakira muri korari, nawe ukagira iyawe nyine, nuko imirimo yose ukayikora. Bivuga ngo ni ibintu ushobora gukora n'umugore wawe n'umugabo wawe, kakumbura indushyi cyane, urushye utararuhuka. Ahubwo uvuga uti hari igihe umuntu yaba ari mu rusengero atarabona Yesu, bari uhituke akamara imyaka myinshi mu rusengero Yesu ataramwiyereka, kandi agakora n'imirimo, akaba mu rusengero atarabona Yesu.
reka rero ngere mu guhamagarwa kwanjye igihe kimwe twe tuvuye mu masengesho y'iminsi 7 hari umugabo wari inshuti yanjye wari uvuye mu gihugu kimwe aje kundeba twari tuyashoje njya kumufata tujya muri Mirikorine buriya rero Imana ishobora byose Imana ishobora byose kandi Imana ni nziza turagenda tunywa inzoga bisanzwe tujya kubyina tugera igihe cyo kujya kuruhuka ariko ijuru ryari ryateraniye ku magakiza burya ijuru rijya riterana rikiga ku muntu bati umunsi n'uyu rikanzura rigafata umwanzuro tugeze nijoro ndamubwira ndatashye ijwi rirambwira ngo taha numva ijwi rivugiye mu nguni ngo taha kandi wari usanzwe uraharuka hoya yazaga ari aje kureba tukamara n'ibyumweru 2 akurira indege agahita asubira mu gihugu cye kuko yazaga ari aje kureba ndamubwira ndatashye arambwira ati bigenze bite ndatashye ngiye mu rugo arambwira ati okay atubwo mu gitondo ugarukane nta kibazo ndataha njya mu rugo ngeze mu rugo nzimya amatara yose ndaryama nakubwiye ko nakoreye Burayi Gikondo aho bitaga muri Sodoma ubu ni Marembo ndaryama mu gihe nyiryama urumva nari nanyweye ngiye kumva numva ijwi mu nguni numva ijwi rimbwiye ngo nje kukumara umubabaro n'agahinda mu mutima wawe mba ndakangutse mu gihe ngikanguka mba nkubitanye n'umucyo mwinshi cyane mu cyumba cyanjye hano ubu ntihabona n'umucyo mwinshi mu gihe nyireba wa mucyo mba nkubitanye n'ibyaha byanjye ku kibambasi kuri taburo nini byose inyuguti nini zisomeka byose ubwibone busambanyi kujya mu bupfumu gusomana byose ibyaha byose nakoze mbibona ku kibambasi ku gikuta ndabyitegereza numva ryajwi riragarutse numva ijwi rimbwiye ngo ndakubabariye ntuzasubire mu byaha ukundi mbona bya byaha birahanaguritse taburi isigara yera nahise nuzura umwuka wera nganira n'Imana Imana yasuye saa 7:15 nganira n'Imana kugera saa 3 za mu gitondo Imana imbwira byinshi ahantu narinuye bwakiye abantu bahagose bati yandaya yasaze kuko navugaga mu ndimi cyane n'abana bagize ubwoba ariko ibintu byose ndi gusohora ibi byose ya mayoga bya mapridansi ya miterateraga abagabo byose amahoro nari mfite ibintu byose ndi kujugunya muri wese uko nari nabibonye byose byahitaga bigaruka ngaterura nyizwa gutyo bukeye rero yaje yohereje umushoferi kumfata mu by'ukuri wumvaga ijwi gutya ari kugana nawe yego kandi ryiza rituje byarakubwiye se ngo ukizwa ryagutumye ku bantu muri icyo kiganiro cy'ayo masaha muri icyo kiganiro cy'ayo masaha Imana yarambwiraga ngo umbwirire abantu ko ijuru rihari na Gehinomu ihari kandi kuzanyizera azabona ubugingo buhoraho Imana imbwira ko ngiye kwikorera nzabwira abantu ko ijuru rihari kandi na Gehinomu ihari ko abantu bakwiriye kureka ibyaha bakizera Imana ukangutse inzoga zagushizemo reka zanshizemo nyibona umucyo yego nyibona umucyo nyibona ibyaha mbese ijambo ry'Imana avuga ngo iyo dukijwe tuba twabaye ibyaremwe bishya urumva umwuka wera yahise anyuzura namaze guhinduka yego umwuka wera we yahise ansanga namaze guhinduka bivuga ngo uri gusohora bya bintu wabisoraga nyine uri mu mubiri ariko wagarutse mu mubiri
numva rwose ndabisohora ya mayoga amapuridansi imiti nateraga abagabo byose ndasohora ngura mu nzu njugunya wa mugabo rero yaje kundeba ndamubwira nakijijwe ninabonye Yesu nabonye umugabo uruta abagabo bose byagenze bite ndamubwira nakijijwe yambwiye ko nazongera gukora ibyaha arababara birumvikana ibyumweru 2 yagombaga kumara turi kumwe aje yiteguye amaze iminsi mu rugendo nibwo akiza buri ijuru iyo ryateranye riba ryateranye ariko nako ntibyari kugenda asubira muri hoteli araruhuka bukiye aramamagara ndagenda ndamuherekeza asubirayo nanjye nguma gutyo nyizwa gutyo. Ntabwo wicaje abo bantu muri icyo gitondo yenda ngo babwize ukuri ibintu wabagamo n'abana se? Urumva ibyo ari byo byose abana bo ntabwo bari babizi cyane kuko nabikoreraga kure ntabwo nabikoraga hafi ariko burya aho Yesu yageze amateka arahinduka. Kuva Yesu yansura gutyo nahise mpinduka nangira guhamiriza abo turi kumwe. Yesu yaravuze ngo muhere Yudaya i Samariya kugeza ku mpera y'isi. Byahise bigaragara ko hari uwageze muri njye umwami yimukiye undi. Ntabwo wicaye mu by'ukuri nyine urumva hari ugukizwa hari no guhindura imyitwarire hari no kuba mu rugo guhamya byatangiye uwo munsi Yesu yinjira muri yego nyine mu by'ukuri abo mu rugo rero bo bari bamaze kubibona cyane kubera ko ibyo narayemo babyumvaga byari ijoro ridasanzwe. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga muri njye. Sibyo nta nicyo nagombaga kubabwira kuko hari byari byatangiye guhinduka babonye. Sibyo niba mvuze ururimi nize mu ishuri bakumva ibyo narayemo nta n'ibindi birenze nari kuvuga. Ugiye mu rusengero rero mbaye aho rero ubwo urumva ndamusezereye aragiye abagabo bose ndabaretse nanjye urugendo rujya he rujya mu ijoro kandi n'ubu tururi mo ni urugendo tuzasoza tugezeyo. Ubu turi hano twicaye turi mu rugendo ni urugendo ruzarangira tugeze mu ijoro cyangwa umuntu avuye ku isi tugiye kurindira. Ubwo urumva ko nangiye urugendo nagumye aho ha hantu najyaga njya gusengera na bya byaha sinasubiyeyo nagumye mu rugo mbwira Imana ngo Mana ndashaka kunyereka aho uzajya nsengera. Iyo ngeze aho njya mbwira abantu ibintu bitatu. Iyo ukijijwe hari ibintu bitatu ukora kugira ngo ukomere mu rugendo. Icya mbere uhindura inshuti. Icya kabiri urahamya. Icya gatatu urasenga. Kuko iyo ukijijwe nuhindura inshuti zigusubiza muri bya bindi. Iyo udahamije bya bindi bisubiramo. Urumva birajyanye n'ikibazo ninjye kukubaza ni kuki wahinduye aho wasengera. Yego ubwo mbise gusubiza nyine. Sibyo? Noneho bazimana urumva nari maze kuyimenya yari maze kunyiyereka mbaye umwana wayo nagombaga kuyisobanuza nkayibaza. Hari umuntu wakibaza akavuga ngo ese mu by'ukuri ko wari umaze gukizwa noneho bya nyabyo kuki utagiye muri rya hahandi wasengeraga muri rya dini n'ubundi babwira uti ubu noneho nje kubabwiza ukuri sinari nkijijwe none ubu ndakijijwe ubu nahagumye. Buriya gukizwa kugendana n'Imana. Imana yabwiye Aburahamu gusiga inzu ya so n'umuryango wa so kwa sotera kabisa nzakwereka igihugu uzajya kubamo nzaguhindura ubwoko bukomeye. Aburahamu kugira ngo ahindurirwe izina cyangwa ubwoko bukomeye yagombaga gusiga bya bigirwamana. Sibyo nanjye aho ngaho narindi nta mbuto nari narabonye banyereye. Sibyo nazo ko nta mumyiranda atindi. Sibyo sibari kumenya ibyo mbamo se nagombaga kuyoboza Imana inzira kugira ngo inyobore.
sibyo nagombaga kuyoboza Imana inzira nkayibaza yanyiyeretse nayibonye ni data sibyo nagombaga kuyiyoboza nukuri niyo mpamvu rero yego nayiyoboje mbwira Imana ngo Mana nzajya guteranirayo kandi niyo nambwira ngo njyaho nari kujyayo ariko numva ijwi rimbwiye ngo byuka hari mu ijoro mu saa sita z'ijoro ndabyuka imyaka nari mbaye igikondo ntabwo nari nzi ku rusengero rwa deperi ndabyuka nijoro bwira abana ni mukinge banyita mama rero batese mama ugiye n'indaje ndamanuka mbona ngeze ku rusengero numva ijwi rimbwiye ngo senga aho uzajya usengera nawe narasenze nsubira mu rugo inyuma y'urugi urumva ni hafi saa 7 nsubira mu rugo bukeye mu gitondo hari kwa gatandatu nijoro bukeye mu gitondo ku cyumweru bwira abana mu byuke tujye gusenga batese mama turajya gusengerayo ni muze mbereka aho tujya gusengera baritegura tujya gusenga bahamagaye abihana nanjye narahagurutse ariko urumva ko bari banzi kumbona mu rusengero yewe Imana ni nziza kandi Imana igira neza ndahaguruka ndihana nigira igice tugeze igihe cyo kubatizwa mbwira pasiteri ngenda batizwa ati se ni warabatijwe ni ntago nabatijwe kuko namaze gusobanukirwa umubatizo icyo ari cyo yego ni ugupfana na Kristo ukazukana nawe cyangwa ni ukugera ikirenge mu cya Kristo kandi hariya nayo narabatijwe ndi indaya nguma kuba indaya ntiwigeze upfa sinigeze mpfa nashakaga gupfa yego nashakaga gupfa ngazuka arambwira turashaka kubatizwa ni ndashaka gupfana na Kristo nkazukana nawe barambatiza mbo umukristo mwiza umukristo Imana ishoboza kwera imbuto hari uburyo umuntu iyo ahinduye mu by'ukuri wari utunzwe n'uburaya yego umaze gukizwa mu by'ukuri wabayeho yego urakoze cyane buriya Imana ni Imana nsubiye inyuma gato ubundi ikintu cyitwa gukizwa bisaba kumaramaza ni ukwiyemeza kandi ikindi ni ukugira ibyo usiga ukagira ibyo ushyikira niba mbere nakoreraga Satani nkabaho wakorera Imana nubeho wabaho neza ahubwo cyane yego ikibazo ni ukumenya waracuruje wagize ubundi buryo ukoramo hari abantu baguhaye amafaranga nizeye Imana ndakizwa ndahagererega ndahagera ndabizi uko wari kuhambaza kuko hari igihe urumva umuntu wese afite ayo matsiko burakora iki ububayeho ute biti sibyo kuko umuntu buriya mu buhamya agira ibyiciro bitatu aho Imana yagukuye aho yakunyujije aho ikugejeje yego noneho muri uko gukizwa ndetse umurimo w'uburaya ndawuretse ndakijijwe nje mu nzu y'Imana njya wibuka umunsi ubatizwa byari bimeze bite nabaye icyari mu gihe Yesu yageze muri njye bya byishimo wambajije ngo uko nishimye byavuye naho byatangiriye yego hari abantu mu by'ukuri bakizwa ariko ukabona baracyagira niba ari uko wenda wari warabanje n'ubundi gukizwa nabi muri icyo gihe wakijijwe neza noneho ntabwo wongeye gusubira inyuma oya ntabwo nongeye gusubira inyuma Yesu yaje muri njye aje impamvu wari ubizi umwuka wera arawuma amahoro ikintu Yesu yahise ankorera ni amahoro amahoro urumva mu by'ukuri umuntu uhinduye ubuzima inzu nziza wari uribamo yenda ushobora kujya mu iciriritse amavuta y'amadolari ndahakugerera ukuntu nisize amamesa iturisi ndahabwira abantu ndakijijwe mbaye umukristo mwiza urumva narinunzwe n'uburaya nk'uko bimbajije ariko ndi kwigira igice ngo mbatizwe Imana yagumye kunsura cyane wabatijwe muhe mwaka
nakijwe 2005 n'ubundi batizwa 2005 mu kwezi kwa munani ku itariki 6. imyaka igiye kuba 17. Yego. Noneho sinari nzi gusoma no kwandika. Urumva baba baragukuye mu ishuri. Yego. Ariko Imana ikajya imbwira ko nzayikorera. Yego. No mu guhanura narihanuriraga cyane nijoro ndyamye. Nkihanurana nisobanurira. Imana ikambwira ngo uzamurera cyane. Abana bari bagize amahirwe yo kwiga. Abana bari bageze biga, nakijwe n'ubundi biga. Wenda ahantu bagiye biga nabi muri ya mashuri y'Imana. Ubuzima bwari buhindutse. Yego. Noneho Imana ikambwira ngo nkorera, vuga ko nakugiriye neza, abwira abantu ko mbabarira, abwira abantu ko ndurukundo. Nese Mana ndavuga iki? Sinzi gusoma, sinzi kwandika. Iti hoya vuga, nzahagara mu muhanda mvuga iti hoya vuga nkorera. None igihe kimwe ro ninjoro ndyamye, marayika aransura. Ajya mbwira Imana amakazi iti hoya nkorera. Nayisaba akazi nkorera. Nako nakazi. Ninjoro rero marayika aransura, amaze kunsura nageranaga Bibiliya nazi kwisoma. Imwe naguze ndi muri rwa rusengero naranze gukizwa. Narakizwa. Narayigeranaga ngo abantu babone ko nyijijwe. Ariko nazi no kwisoma. Yego. Bibiliya yanjye ro nkayikunda. Ninjoro ndyamye rero marayika arangenderera. Arambwira ngo fata Bibiliya yawe. Ndayifata. Arambwira ngo rambura Zaburi 125. Ndarambura. Arambwira ngo soma. Ndasoma. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyezwa, ahubwo horo uhamye iteka nk'uko imisozi igose Yerusalemu, ni kuiteka agutabanuye uhereye none ukagize iteka ryose. Imana irambwira ngo genda umurere, uhaye umuzingo w'igitabo. Bwakeye mu gitondo ndagenda twa Pasiteri Sharire yarakiri mwarimu, ndamubwira ni uyu munsi mu gitondo urigisha. Namye nkunda nibature cyane. Arambwira ati ese mukobwa wanjye kutazi gusoma uri ni ndigisha. Ati ngaho tujye muri biro umbwira ibyo uri bwigisha. Ati nese ko nzi kubera ko yajyaga akunda kunsura akambwira ati jya ukomera, Imana izagukoresha. Mbese yagiye amba hafi mu gukizwa kwanjye. Buriya ni ukuri abantu baba bakuriye kujya baba hafi y'umuntu ukijijwe. Yego. Bakamuba hafi, bakamuhumuriza, bakamubwira iby'urugendo. Umuntu ukiri muto mu gakiza. Yakundaga rero kumba hafi, akambwira ati Imana izakugirira neza, Imana igukuye ahantu hakomeye, Imana izakurengera, Imana izagufasha humura. No akakunda kumuhamya, akambwira ati komera. Arambwira ati ngaho tujye muri biro umbwira ibyo uri bwigisha. Imana yari yamaye amagambo ari mu itangiriro ya Nowa ibice 7. Ukuntu Imana yabwiye Nowa ngo yinjire mu nkuge ye kuko ari we yabonye ukiranuka. Yumva ndayamusomeye, yumva ndayasobanura, tuzi kuri butwigishe. Urumva nari naramuhaye ubuhamya. Kubera ko na telefone yanjye narakizwa yabaga agapapuro aho nitabira naho ndi bukupire. Umugore w'ikizungerezo nari bukwereka amafoto ndayifite. Nuko noneho ndigisha muri nibature, ndigisha ukuntu Imana yagendereye Nowa, imubwira ko ifite iherezo ry'imibiri byose bije mu maso y'Imana, Imana igiye kurimbura. Abantu barafashwa, turataha. Bukiye arambwira ati nejo uzatwigisha. Sinangiye kuyikorera se, ndatangiye ndabigisha. Bukiye arambwira ati ahubwo urakomeza icyumweru, genda ukomeze usenge, Imana iragomba iguhe amagambo yo kutubwira. Narigishije icyumweru, ndatangiye. Imana rero n'umukozi w'umuhanga, amatorero batangira kujya banumira, uzuduha ubuhamya. Nangira kugenda hirya no hino. Ubu urasoma ibihekane nta kibazo? Ndasoma neza cyane. Bibiliya nyisomye inshuro zigeze muri enye, itangira ndangiza nsomye, ndabizi nzi kwandika, mbese nta kibazo. Yesu yagiriye neza. Yamaye no kwiga, si ugusoma gusa. Njye narize teoloji imyaka 7.
ine mu Kiyovu, 3 mu Gatenga. Rero Imana ni nziza muri uko kunyigisha gusoma no kwandika. Imana marayika arambwira ngo jya kwiga. Imana yamaye kwiga, nambaye ikanzu 2. Yesu yangiriye neza. Graduating. Cyane kubera Imana. Noneho nkorera Imana mu bukene bwinshi. Niho nshaka kugera. Bwinshi ariko Imana ikama amasezerano. Urumva umugore wisigaga amavuta y'amadolari 100, nangiye kwisiga amamesa. Cupira. Yego, ariko imbuto no kwihangana ni byiza cyane. Nangira gutega ijipo mu mutwe, nta gitambaro nari kubona. Abana kuva mu mashuri bayavamo, ibintu birakomeye, ubukene bwinshi, inzara nyinshi, mva ku 107, gera ku 60, mbese ibintu birakomera, ariko Imana ikabana nanjye. Imana ikamba bugufi. Umuntu w'inyuma agapfa ariko w'imbere abyibushye. Yego, Imana ikambwira ngo nzakugirira neza, nzabana nawe, nzaguha umugisha, abana baziga, abana bazakura, nkoresha. Ndayikorera muri ubwo bukene, kubura aho kuba, inzara nyinshi, ndeba imirari nkuramo inkoko z'abagabo. Mbese Imana iranyigisha, ariko Yesu amba hafi. Muririmbyi yararimbye aravuga ngo Yesu aramfata akankomeza kuko nkunda bihebuje. Kuko nkunda bihebuje. Nakijwe bama iminsi avuga bati iriya ndaye ntabwo izabishobora, kubera ko hari abantu bazi iby'uru rugendo. Ariko Yesu hari ijambo yavuze. Yaravuze ngo ni ngenzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data namujyanye. Muri iriya nzira Yesu ayibamo. Ntabwo watekereje yenda kuba wavuga uti si wasubira mu buraya ko mbona inzara ibayemo. Buriya Yesu ni mwiza. Hanyuma yaho nanabirimo haje wahoze ari habara yanjye, jya mbwira abantu ngo ikintu cyitwa gukizwa ni ukumaramaza kandi ugahamya. Yaje mbura nk'amezi 2 ngo mbatizwe, kandi twari mu bukene bwinshi n'abana bwinshi cyane, bwo kunywa igikoma kitagira isukari, naragiraga amadepo, mbese ubukene bwinshi. Aza muri icyo gihe yamaga amafaranga menshi, yaravuye mu gihugu kimwe nari buvuge, yamaga amafaranga menshi cyane, menshi. Aza asanga narakijijwe, ariko ndamugana narakijijwe. Buriya ikintu cyitwa ubuhamya kirakomeye. Ikintu cyitwa ubuhamya ni ikintu gikomeye. Satani arambwira ati hoya, ziriya miliyoni zifate urongera wihane. Ariko nibuka ko ubuhamya bupfuye butagaruka. Ndamugana narakijijwe, kandi byari bikomeye. Tumaze nka 4 tutarya n'abana, inzara ari nyinshi, ariko ndamugana narakijijwe. Narakijwe, ntabwo nakongera gukora ibyaha. Igendere nawe uzakizwe, tuzahurire mu ijuru. Ndashima Yesu wanshoboje aho hantu. Ntabwo byari binyoroheye, ntabwo byari byoroheye, shingiye ku mafaranga yamaga byari menshi cyane. Aragenda Yesu anambutsa aho hantu. Rero Yesu yaje kubana nanjye, abana nanjye, ndiga hano mu Kiyovu, ntabwo nyirebe imirari, yamamesa ararangira, abana bariga, ibintu bigenda neza cyane. Imana imaho kuba, Imana ingirira neza, imumugisha mu kuyikorera. Gukorera Imana nta gihombo, gukorera Imana nta gihombo, ntabwo nyirebe imirari. Uyu munsi hari umuntu ushobora kuvuga uti mu by'ukuri ntabwo wigeze ushaka, uracyari. Ntabwo ndashaka, ntabwo nigeze nshaka. Urumva ko umuhigo nabwiye Imana ngo Mana uzame gushaka abana barakuze. Urumva ko abana ubu barakuze. Umuto afite 25. Yego. Yarashatse? Ntabwo arashaka. Ni umusore? Ni umusore. Uwashatse ni umukuru. Muracyabana no? Umukuru yarashatse 28. Umuto nawe ejo muri twatandukanye, ngiye gutura umuntu wijabana, we akorera Kicukiro, ntabwo nawe tukibana. Byarakuze.
papa ntiyigeze na n'ubu abagarukira ngo abasabe imbabazi? papa rero na muka data baje kutugarukira dusabana n'imbabazi. Muka data amaze imyaka 50 atabyara, nyuma yo gusabana imbabazi arabyara, yabyaye abana 2, umukobwa n'umuhungu. Twasabanye imbabazi, twongera kwitwa abana mu rugo. Ubu turi abana mu rugo. Abavandimwe bawe mu by'ukuri ntabwo kugeza uyu munsi bajya bababazwa n'ibintu waciyemo usa naho bitangira? Abavandimwe banjye baraho, barakijijwe, bakunda Yesu, kandi mu by'ukuri buriya izari inzira z'Imana, kuko ngiye naje kubabara baza Imana impamvu nanyuze muri biriya. Imana yambwiye ngo nagira ngo imirimo yanjye igaragarire muri wowe. Ndatuza. Muri icyo gihe cy'umurimo w'Imana mu by'ukuri, cyangwa se na n'uyu munsi, nta bagabo baguteretse cyangwa se abasore yenda ukaba wabyanga uvuga uti mbanze nshingira bavandimwe cyangwa se iki? Bijyanye no kubaka urugo ntabwo nari kwinjira muri ibyo bintu ngifite nuza yo kurera abo bana. Yego, kubera ko ni nk'umuhigo nihaye kera ndi umwana, urumva ufite imyaka 16 ibyo bintu ukabihiga. Ubu imyaka mfite ntabwo ari myinshi cyane, ariko ni myinshi. Ntabwo nari kubyinjiramo. Ariko ubu washaka nta kibazo noneho? Oya, nta kibazo, ko abana barakuze, nta kibazo rwose. Yesu rero ndamushimira ko yangiriye neza, yanguye mu buraya, ntabwo nyiri indaya, ndi umukozi w'Imana. Hari abantu bavuga ngo yenda ibintu umuntu yaciyemo ngo bimutera umwaku cyangwa se bikatuma nyine ubwo ntuzashaka, ntuzagira gute. Ubitekereza iki ku kintu iyo ugeze ku kintu ujyanye no gushaka? Uba wumva hari icyo Imana yabikubwiyeho cyangwa ufite icyizere, cyangwa se uba wumva nawe wararekeye nta n'icyo? Ibyo ni gahunda y'Imana. Buriya Imana niyo iba ifite ubuzima bw'umuntu mu biganza byayo, sibyo? Niba narabaye indaya simbyare, sinshake, ni gahunda yayo. Si uko abagabo bari babuze, si uko itari naniwe kuma abo bana ngo ubu mbe ndi kumwe nabo bambaza bati papa arihe. Yo ifite pura yayo, ifite gahunda yayo yateguye. Njyewe icyo ngomba gukora ni ukuyikorera, sibyo? Kandi n'ayo masezerano arahari, sibyo? Kuko dusenga Imana ivuga, Imana irahari, kandi na nubwo nayirukana kuko ndacyari umukobwa, ntabwo ndashaka. Kandi none ijambo ry'Imana waravuze ngo uyu umuntu yanyuze muri biriya, umuntu yakijijwe aba yabaye icyaremwe gishya. Ibya kera biba bishize. Niba amaze imyaka 17 narongera gusubira muri ibyo, njye nabaye umwana w'Imana, ndi icyaremwe gishya. Bivuga yuko ibya kera n'ubu mbitekereza iyo mvuze ubuhamya, ntabwo njya mbitekereza, mba numva ndi umukobwa. Mbese nta nubwo mbitekereza nk'uko mbivuze, ubundi simbitekereza kuko ndi umwana w'Imana. Rebecca, hari amasomo umuntu akura mu rugendo rwe rw'ubuzima, ari nayo aba akenewe akomeye cyane abantu bakwiye kwigira mu buhamya bw'umuntu. Wize ibiki mu bijyanye n'ubuhamya Imana yagucishijemo? Mu bijyanye n'iby'Imana yanshishijemo, icyo nizemo ni uko Imana ari urukundo. Kabiri, Imana irababarira, sibyo? Nta cyana kimwe itababarira. Imana ni urukundo, Imana irababarira. Nize ko ikintu cyose kigira itangira kikagira n'iherezo. Nabwira abadukurikiye ko n'uriya ubirimo Yesu yabimukuramo, yamukura mu byaha akamugira umwana we, agahinduka icyaremwe gishya. Niba nari indaya nkaba nakiri indaya, mu buraya ni amahoro nari mfite, ariko ubu mfite amahoro kandi ndanezerewe. Kandi ubuzima mbayemo ni ubuzima bwiza bwo kwishimirwa n'Imana. Wa mubabaro wo mu byaha w'igisuzuguriro, ubu nitwa umukozi w'Imana, ntabwo nitwa indaya. Rero muri ubwo buzima nanyuzemo bwose, namenye ko Yesu aruhura. Yesu araruhura, amara umubabaro, amara agahinda. Ajya ahindura amateka y'umuntu, akamuhindurira izina nk'uko yahinduye irya Aburahamu akitwa Aburahamu, umugore we Sarayi akitwa Sara. Ntabwo nyiri indaya, ndi
ndi umukozi w'Imana. Nshimwe ko yaguhinduriye izina. Yampinduriye Ni ryari watubwiye umunsi wuzuye umunezero udasanzwe mu by'ukuri ni igihe Kristo yinjiye muri wowe no muri ibyo yaravuze ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga ubwo Kristo yinjiraga muri jyewe narabohowe ndamuririmbira. Ni ryari ahubwo wibuka ugeze urira amarira menshi? Urumva byari ibihe by'umubabaro ariko hari umunsi wibuka warizeho cyane. Umunsi Yesu yinjiye muri njye amarira yo nahoranaga umubabaro w'ibyo mbamo, nahoranaga agahinda y'ibyo mbamo, ariko umunsi Yesu yinjiye muri njye wa mubabaro hagiye umunezero, hagiye ibyishimo, ahari amaganya, ahari agahinda hahise hajya kunezerwa. Umunsi Yesu yinjiriye muri njye niho amateka y'ubuzima bwanjye yahindutse. Uyu mwanya hari umuntu uri gukora umwuga w'uburaya mu by'ukuri abona avuga ati ni ukuri se nabivamo se ntajya hezi nabaho neze ku bintu maze mu myaka 20 maze mu 10 n'ingahe wamubwira iki? Umuntu uri muri uriya murimo yakwizera Yesu nk'umwami n'umukiza, yamara kumwizera icyambere ni ukumwemerera akamwizera, yamara kumwizera iby'imibereho n'ubuzima bwe. Jewe niba mukorera yamuha no gucuruza. Yesu agira inzira nyinshi yateguriye abe agomba kunyuramo abatabara. Yego namukangurira rero ko yakizwa, Yesu akaba ari we umugenera ibimuheshaho. Mu by'ukuri hari umuntu uba uvuga uti nzabaho mbiretse nzakora iki? Ibyo ntabwo we icyo agomba gusabwa ni ukwizera Yesu nk'umwami n'umukiza. Ibindi kuko Imana iyo iguhamagaye, urabona yahamagara Petero yaramubwiye ngo nkurikira ntuzongera kuroba amafi uzajya uroba abantu. Isezerano rya Petero si ryo rimwe na Yohana. Umuntu wese afite uko Imana yagiye imugenera zabaho muri iyi si. Mu gice gikomeye cy'ubuhamya bwawe cyananteye ubwoba kurusha ibindi, kuba umuntu yaba indaya agakizwa byo ni ibintu numva bisanzwe. Ikintu gikomeye cyane y'ubwoba ni ubupagani bwo mu rusengero, uburyo wakomeje gukora ibyaha kandi uri indaya. Byanteye ubwoba bukomeye cyane, bita bimpanyina ishusho bisa n'ibinkoze ku maso, cyangwa se n'umuntu udukurikiye nawe hari uburyo yahise abyumvamo ukundi kuntu bishobora kuba biriho. Uyu muntu mu by'ukuri wihaye amahoro kandi akora ibi bintu si uburaya gusa, hari abambuzi, hari abajura, hari ibyaha byinshi, abarozi, umuntu byinshi cyangwa ngo turi mu nsengero hari abantu bafite amasakoshi arimo ibindi bintu runaka, hari abafite ibindi bintu bizerera ku misego aho baryamye, hari ibyo batongera, hari ibindi bavuga. Mu by'ukuri aba bantu wabaha ubuhe? Aba bantu nababwira gukizwa neza, kuko ubikora ababizi neza. Namukangurira kwinginga Imana agakizwa neza akava mu byaha. Ntabwo Imana yigeze guha ubutumwa bw'umwihariko bw'aba bantu? Abo bantu ariko akenshi ndanabivuga no mu nsengero aho mba ndi, kwishushanya mu nzu y'Imana, kwishushanya mu nzu y'Imana. Ariko buriya twebwe icyo dukora ni ukubwiriza abantu, ariko tunabakangurira gukizwa neza nibakorana umurimo ibyaha. Kubera ko Yesu hari ijambo rikomeye yaravuze ngo mureke amasaka akurane n'urukungu. Sibyo? Ariko ugiriwe amahirwe ucyumva ubu butumwa, ukimenya kuri urukungu wagerageza kuba Isaka. Kuko ubu bizi ibyo ukora, ubu bizi kunywa inzoga, ubu bizi ko usambana, ubu bizi ko uroga, ubu bizi ko wiba, ubu bizi ko uri umunyeshyari, kandi ukajya mu rusengero, kandi ukikora ukajya mu rusengero, gutura ukaba uwa mbere, imirimo ukaba uwa mbere. Kandi ndababwira ko imirimo atari ibanza, habanza agakiza. Habanza agakiza. Abantu babanza agakiza mbere y'imirimo. Nuko abantu benshi babanza imirimo nibabanza agakiza. Abandi bakaza bashaka ibintu batarabona nyiri ibintu. Ariko nababwira ngo biyinire, binginga Imana ishobora byose. Muntu ukorana ibyaha umurimo, uri mu rusengero, uri mu mirimo, usenga nkuko nasengaga,
atuze yicare yinginga Imana imwiyereke. Yaravuze ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Mu kintu mu butunzi Imana itunze bwa mbere ni imbabazi. Nta kese wigeze uhura nayo mu gihe wari ukiri gusenga uri umunyabyaha ukaba wahurira n'umuntu nawe musengana yenda muri uwo mwuga w'uburaya, wamubona ari kunywa inzoga se, wamubona asohotse mu kintu runaka nawe ugahita wikanga ko hashobora kuba hari abandi bagenzi bawe bameze nkawe? Hoya, buriya iyo umuntu akora ikintu agira ngo n'abandi barabikora. Iyo cyakunaniye ugira ngo n'abandi byarabananiye. Iyo ukora ibintu umva ko n'abandi babikora, ntabwo biba ari igitangaza. Sibyo? Niyo mpamvu uzasanga umuntu akubwira ngo na runaka se ngo biriya nabikora kubera ko azi ko byamunaniye. Sibyo? Iyo umuntu anywa inzoga agira ngo bose banywa inzoga. Umuntu yaba asambana akagira ngo bose barasambana. Burya iyo umuntu akora ikintu agira ngo n'abandi baragikora, ariko haba hari abatagikora. Ubwo nyine muri icyo gihe nanjye numvaga ko niba afite akawisike n'abandi bagafite, numvaga nabo bameze nkanjye. Sibyo? Niyo mpamvu rero ni ugukizwa. Yesu aracyababarira, Yesu yuzuye urukundo, Yesu ni mwiza, arababarira, yuzuye imbabazi kandi arakicaye ku ntebe y'imbabazi. Imana ishimwe cyane. Turimo turagana ku musozo, kandi mu by'ukuri kuvuga Imana ni ikintu cyiza. Iyo umuntu atanze ubuhamya nk'ubu ngubu hari ingeri nyinshi z'abantu benshi baba babashije gufashwa. Ubutumwa muri rusange watanga nk'umukozi w'Imana, uri umudiyakonikazi, imyaka umaze mu gakiza ni myinshi, experience umaze kugira ni nyinshi. Ubutumwa waho umuntu udukurikiye n'ubu? Ubutumwa naho umuntu udukurikiye, urumva ko aho nabereye indaya niho nakirijwe, niho nkorera umurimo, ndi umudiyakoni kazi. Ubutumwa rero nabaha ni ugukizwa neza. Ni ugukizwa neza. Gukizwa neza birimo inyungu. Iyo ukijijwe neza wera imbuto zikwiriye abihane, kandi iyo ukijijwe neza abantu benshi bahinduka ku bwawe. Iyo ukijijwe neza ugira amahoro asesuye, kandi iyo ukijijwe imigisha yose yo mu gakiza ikubaho. Wari wagira umugisha wo kuganira n'indaya nyuma y'uko ubivuyemo ngo ugire byibura n'imwe waroba cyangwa se ugire niba wagerageza kuganiriza? Murana benshi, murana nabo. Hari uwo wari waroba n'umwe? Yewe ubu benshi barakijijwe. Barakijijwe ari aho ngaho nabubaye. Urumva ko urusengero rwacu biregeranye, benshi barakizwa. Byonyine no guhita barakizwa. Yego, uhaca gusa. Kandi tujya dukunda kuhakorera ibiterane, ejo twarakihakoreye, ndahanyura. Muri iyi covid twakoreye igiterane, benshi si imwe se ebyiri, benshi barakizwa. No mu bihugu bitandukanye hirya no hino bumva ubuhamya, benshi barakizwa. Imana ni nziza rero, ishobora byose. Turashima Imana cyane yagukuye mu rupfu. Yego. Hariya ni mu rupfu, mu byaha ni mu rupfu, ni habi. Kandi Imana ishimwe ko yagukomereje amaboko na n'uyu munsi, kandi n'ibyo itarakora izabikora. Kugira yakoze n'ibyo byari bikomeye cyane. Turagushimiye cyane, kandi dushimiye n'abantu bakurikiye ubu buhamya. Ushobora kuba watanga nimero yawe ya telefone, hari umuntu ushobora kwifuza kukugisha inama, kukugira inama, kubwira ati mu by'ukuri ndihisha mu rusengero ariko nanjye meze nkawe cyangwa se murenzeho. Ashobora kuba ashaka kwihana ko wamusengera cyangwa se ko wamugira inama y'umwihariko. Watanga nimero ya telefone? Yego, nomero zanjye za telefone 078 30 33 803, 078 30 33 803. Iyo ni nayo iri kuri WhatsApp. Turagushimiye rero Rebecca, witeka gukomereza amaboko, kandi Imana ishimwe. Mu by'ukuri ubuhamya bwawe ni bwiza. Reka dusoze nanone dusenga Imana. Hari umuntu ukeneye gusengerwa nonaha, yumva ko
nawe akeneye kujya mu nzira nziza nk'uko amaze kumva koko Imana ibishoboye kuba yamuhindura. Hari n'umuntu wari warikiriye witeka akavuga ati nzaguma gutya nyine nkomeze mpore nabi biguru ntege, ariko uyu mwanya akaba avuze ati noneho ndahindutse, fashe umwanzuro wo kujya mu nzira nziza. Burya Imana iracyafite imbabazi, iracyababarira. Ni karibu no gusenga. Murakoze cyane. Imana turagushimye izina rya Yesu, tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye ko wabaye mu ruhande rwacu kandi ubuhamya butambutse hari benshi babwumvise, uri bugende bukore ku mitima yabo. Nyakubahwa Imana, ahari hari abameze nk'uko narindi ndire bone fo ndi mu rusengero, gukizwa byarananiye, sengana ibyaha, ngushakana ibyaha, kandi utaba kure y'umuntu wese, uba hafi y'umuntu wihannye. Iyo umuntu yihannye uraza ugatura muri we, ukagendera muri we. Waravuze ngo tuzakubera abahungu n'abakobwa, nawe uzatubera Imana. Ariko ndabasengeye mu izina rya Yesu, hari uwo byananiye, hari uhora bigwagwanamo, hari ubishaka gukizwa ariko bikanga. Ariko uyu mwanya harimo abumvise ubutumwa bakaba bafashe umwanzuro, bakavuga batari natwe twakizwa, twiyemerera Kristo, ubagenderere, ubabarire ibyaha, wuzuye urukundo n'imbabazi, nta cyaha utababarira. Nanjye wari indaya warambabariye, ungira umwana wawe, ubu ndi umukozi wawe. Ngaho beze rero, ngaho batunganye, tanga imbaraga zinesha, abatarakumenye bakumenye, abaguye babyuke, kandi n'abakumenye ubaha imbaraga zibarinda gusubira inyuma. Urakoze Kristo. Ngaho shyigikira rero umuntu wese uri bwumva ubu buhamya, umuntu wese uri bwumva ubutumwa, afata umwanzuro wo guhinduka kandi utanga imbaraga zo kunesha. Urakoze rero, icyubahiro ni icyawe mu izina rya Yesu. Amen. Turagushimiye nanone, dushimiye abantu bakurikiye ubu buhamya. Imana ibaha umugisha. Niwumva ufashijwe, ufashe bagenzi bawe mu magurupe atandukanye cyangwa se inshuti zawe, ubabwire ko Yesu akiza, ubabwire ko Yesu aruhura. Ibiganiro bya Sinai TV biracyakomeje, ubuhamya ijambo ry'Imana, ukandi subscribe niba utarayikanda kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu buri munsi. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Shalom shalom.